ngiye kubasuhuza mwebwe mudukurikiye hano kuri Tantine nkuko bisanzwe rero uwo muri kuganira nawe ni Nadege Kibere nka uyu munsi nishimiye yuko turi buganire ku bintu bimwe na bimwe ukwiye kureka cyangwa se ugahagarika byangiza ubwonko bwacu hari ibintu dukora buri munsi tutabizi ko bishobora kwangiza ubwonko bwacu tugiye kubirebera hamwe rero maze tubashe gusobanukirwa n'ibyo ari byo. Buri wese rero abahangayikishijwe n'ubuzima bwe uko azabaho ibyo azarya uko azafata ubuzima bwe neza akazamara igihe kirekire ariko se ni kangahe dutekereza ku bwonko bwacu kandi ubwonko bwacu ari bwo bugenzura umubiri wawe wose rero ni ingirakamaro gutekereza gufata neza ubwonko bwawe kugira ngo ubashe kugira ubuzima bwiza ubwonko burere iyo bwangiritse ushobora kubasha kudatekereza neza ntubashe kwibuka ntubashe no kuba wafata icyemezo kandi buriya nta nubwo ubasha kumva neza ibiturutse hanze rero ni byiza yuko dufata neza ubwonko bwacu kugira ngo tubashe kugira ubuzima bwiza abasiyantifike babonye yuko iyo umuntu ahinduye ubuzima yarabayemo akabaho ubuzima bwiza bimwongerera ububasha bwo gutekereza neza no gushyira ibintu kuri gahunda maze ubwonko bwawe bukabasha gukora nk'uko bikwiriye. Hano hari ibintu 10 rero tugiye kureba byangiza ubwonko bwawe wabikora gutabizi ni ibintu bisanzwe dukora mu buzima bwacu rero tugiye kubirebera hamwe kugira ngo tubashe kubihagarika kugira ngo ubwonko bwacu bashe gukora neza ndetse no kumera neza. Dore ikintu cya mbere rero cyangiza ubwonko ukwiye guhagarika. Gufata isukari nyinshi rero iyo unywa isukari nyinshi cyangwa se mu byo kurya bigiye bitandukanye ukayiryamo ukabikora igihe kirekire ibingibi biragenda bikangiza umubiri wawe ntubashe kwakira proteine cyangwa se izindi ntungamubiri uba wariye rero kubera ko isukari ituma utabasha kubibona neza nk'uko bikwiriye bivugwa ko ufite imirire mibi cyangwa se mu gifaransa icyo bita malnutrition kubera ko umubiri wawe nta ntungamubiri uba ufite zihagije. Ibi rero bigira ingaruka ku bwonko kubera ko umubiri utabashije kubona intungamubiri zihagije maze rero ubwonko ntibubashe gukora neza kandi ntibukure neza ngo bumere neza nk'uko bikwiye rero birumvikana ko n'umubiri muri rusange utazabasha gukora neza nk'uko ugomba gukora. Dore icya kabiri rero ukwiye guhagarika cyangiza ubwonko bwawe. Iyo utasinziriye neza rero bituma hari utunyangingo tw'ubwonko twangirika maze ntitubashe gusanwa ibyo bikaba byatuma udatekereza neza kandi ukaba wagira n'ikibazo cyo kwibagirwa. Dore icya gatatu rero cyangiza ubwonko ukwiye guhagarika. Kumvira muri ekuteri rero harimo volume nyinshi buriya byangiza ubwonko bwawe kubera ko nk'uko bisanzwe n'ubundi amatwi hari igihe kigera akangirika kandi ntubashe kumva burundu rero n'ubwonko bwawe hari utunyangingo tumwe na tumwe twangirika rero bikaba byatuma utabasha kwibuka nk'uko bikwiriye kandi n'ubwonko bwawe ntubashe gutekereza nk'uko bikwiriye. Dore icya kane rero cyangiza ubwonko bwawe kandi ukwiye kwirinda. Nyuma yo kubyuka rero buriya mu gitondo umubiri wacu uba ukeneye intungamubiri. Iyo utabashije gufata ifunguro rya mu gitondo ntabwo umubiri wacu ubona intungamubiri nk'uko bikwiriye maze rero n'ubwonko nabwo ntabwo bubasha gukora neza kubera ko butabonye intungamubiri nk'uko bikwiriye. Ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje yuko abana bafata ifunguro rya mu gitondo mbere yo kujya ku ishuri babasha gukora neza kandi bakanatsinda neza. Dore icya gatanu rero cyangiza ubwonko bwawe kandi ukwiye kwirinda. Kunywa itabi. Kunywa itabi rero bisanzwe bizwi ko itabi ritera kanseri ariko si wari uzi ko nikotine iba mu itabi yangiza ubwonko bwawe. Iyo hashize igihe kirekire ufata itabi ya nikotine iragenda ikangiza ubwonko bwawe ukaba warwara indwara bita Alzheimer's disease. Alzheimer's disease rero buriya ni indwara iza gahoro gahoro
uyifite ntabashe kuba yavuga neza kandi akaba yakwibagirwa ntabashe kugira ibitekerezo bishyashya ntabashe gufata umwanzuro kandi ntabashe no kuba yakemura ikibazo cye. Icya gatandatu rero cyangiza ubwonko bwawe ukwiye kwirinda cyangwa se ukwiye guhagarika. Umubyibuho ukabije bura rero umubyibuho ukabije byagaragaye yuko utera indwara zigiye zitandukanye zishobora gutuma udutsi two mu mutwe tudakora neza. Iyo rero hari udutsi tujyana amaraso maze ntitubashe gukora neza utwo dutsi two mu mutwe dutuma ubwonko butabona ibyo bikwiriye kubona harimo nk'intungamubiri oxygene ndetse n'ibindi. Ibyo rero bituma ubwonko budakora neza maze rero ukaba wagira ibindi bibazo by'ubuzima biturutse mu kugira ibiro birenze urugero. Dore cya karindwi rero cyangiza ubwonko bwawe ukwiye kwirinda. Gusinzira wapfutse umutwe wawe, buriya kwipfukirana si byiza nubwo bishobora kumva bikumara imbeho ukumva ari byiza ariko nyamara bituma udahumeka oxygene nk'uko bihagije ahubwo ugajya uhumeka carbon dioxide. Rero ibingi bituma uturemangingo tw'ubwonko bwawe tutakora neza nk'uko bikwiriye kandi dushobora no kwangirika. Dore icya munani rero cyangiza ubwonko bwawe ukwiye guhagarika. Tanywa amazi, buriya rero iyo umuntu atanywa amazi ahagije ntabwo ubwonko bwe bubasha gukora neza kubera ko buriya 80% by'ibigize ubwonko ni amazi. Ubwonko rero bukeneye amazi ahagije kugira ngo bubashe gukora neza, kugira ngo bubashe gutekereza vuba, kugira ngo ubashe kwibanda ku byo uri gukora. Rero ni byiza ko ufata amazi kuko n'ubundi mu buzima muri rusange amazi ni ingenzi. Nuyafata rero uzaba uri gutuma ubwonko bwawe bukora neza ndetse n'umubiri wawe muri rusange ugakora neza. Dore icya cyenda rero cyangiza ubwonko bwawe bukwiye guhagarika. Kurya umunyu mwinshi, byagaragaye yuko umunyu wongera umuvuduko w'amaraso kandi mu bushakashatsi bwakozwe 2014 bwagaragaje yuko iyo umuvuduko w'amaraso uri hejuru ntabwo udutsi two mu mutwe cyangwa se two mu bwonko tubasha gukora neza maze ngo dutambutse amaraso. Ibiro bikaba byatuma ubwonko butabona amaraso ahagije cyangwa se iby'ingenzi kugira ngo bubashe gukora neza. Rero ni byiza kugabanya umunyu kugira ngo ubwonko bwawe bubashe gukora nk'uko bikwiriye. Icya cumi rero tugiye gusorezaho cyangiza ubwonko bwawe ukwiye kwirinda. Icyo rero ni ukwicara umunsi wose, kwirwa wicaye ahantu hamwe ukira undi munsi ukaguma wicaye n'ubundi, ibyo ngibyo ntabwo ari byiza ku bwonko bwacu. Buriya gutembera ugakora imirimo igiye itandukanye, ugakora siporo, ibyo ngibyo bifasha imitsi yawe gukora neza, imitsi ikajyana amaraso mu mubiri wose nk'uko bikwiye. Ibyo rero bituma n'ubwonko bubasha kubona ayo maraso, bukabasha kubona oxygene, bukabasha kubona intungamubiri, maze rero bugakora neza. Iyo wicaye umunsi wose ubwonko buruha vuba bubashe gukora nk'uko bikwiye. Ni byiza rero guhaguruka ugatembera ukagira byinshi ukora kugira ngo imitsi yawe ibashe gukora nk'uko bikwiriye. Aha rero niho dusoreje, mwakoze cyane kubana natwe. Ni ukuri tubonye byinshi kandi byiza by'ingirakamaro byagufasha mu buzima bwawe. Rero umuntu utarakora subscribe kuri Tantine yayikora kandi kino kiganiro yanagisangiza n'abandi nabo bakabasha kumenya ibyabagirira akamaro mu buzima bwabo. Uwo mwari muri kumwe nawe ni Nadege Kiberinka, ukomeze kugira ibihe byiza.